Umugani wa Nyiranda. Hari umwana w'umukobwa akitwa Nyiranda. Yari yarajujubije ababyeyi be. Bamusigaga ku rugo akiba inzoga cyangwa amata, bamubaza uwakoze ibyo ati simbizi, kandi ibintu ari we wabiyogoje. Bagira ngo babitse ibiryo by'abana bato akabirya, nyina yamubaza akavuga ko atazi uwabyibye. Bityo mbese ugasanga igihe cyose uwo mwana akunda gukorakora, kunyukura utuntu twose, gupfundura inkono n'ibindi. Iherezo ariko baza kumutahuraho iyo ngeso, ako kamenyero yari yarafashe akiri muto kaza kumuviramo ingeso atazikura. Ababyeyi be ntako batagize ngo bayimuceho, ariko bikaba guta inyuma ya Huye. Ndetse yamubayemo akarande, ababyeyi be, rubanda, abo bigana bose baje kumenya ko Nyiranda agira akaboko karekare. Mu museso wa kare ababyeyi baramubyutsaga ngo ajye mu ishuri, aho rubanda akabaduka atagombye kugundira ikirago nk'uko abana bamwe bakunda kubigira. Nyiranda agakaraba, agatima kari mu biti by'amacunga byari iruhande rw'inzira yanyuragamo ajya mu ishuri, ndetse n'adahishije yapfaga guca, bigatuma akererwa ishuri. Mwarimu yamubaza icyamukereje, Nyiranda akamusubiza ko ababyeyi bari bamutumye. Mbese ari bo ari n'umwarimu we ntawamenyaga aho Nyiranda akerererwa. Iherezo mwarimu wa Nyiranda nawe yaza kumenya ingeso ye. Ababyeyi bo bari barayitahuye kera kuko bari basigaye bamugenzura. Bajya kugira aho bajya bagakinga inzugi zose akarusigara inyuma. Umwana atangira kunanuka kubera gushukura. Yaryaga ibyo bamugaburiye ntibimubuze kugira umururumba, ntahage, agahora ahagaritse agatima. Umunsi umwe nyina aza kwibagirirwa imfunguzo imuhira. Nyiranda azibonye ati natanzwe. Agufatira imfunguzo vuba vuba akebaguza, maze akugira mu nzu aho nyina yakundaga kubika ibintu, ahumira ku gikombe cyuzuye umuti wari ugenewe kwica isazi ati reka mbanze nirenze aka gakombe mbone kwitonda. Nanjye ndore ye, aho mama ngejeje no kunkingirana kwe. Mu gihe atangiye kugotomera, nyina barakinguye. Nyiranda akubitwa n'inkuba. Nyina amukubise amaso ati aho murabona? Sinakubwiye ubusambo bwawe? Ubwo burozi urabukizwa n'iki? Wari uyobewe ko ari umuti so yazanye wo kwica isazi? Mbese ubundi urinda kwiba ari uko wabuze icyo urya? Hari undi tuvunikira utari wowe? Uri inteza rubwaha. Nuko nyina atangira gutabaza abahisi n'abagenzi, ashaka uwamurangira umuti wo kumurutsa. Muri bo haboneka umwe w'inararibonye amurangira amata aho umuti. Amutegeka kumuha menshi ngo yijute. Bakimara kuyamuha, umwana arushaho kugira isesemi no kumererwa nabi mu nda. Nuko sinakubwira acisha hasi no hejuru. Nyamara ariko ntibyamubuzaga gukomeza kumererwa nabi, amara igihe kirekire atajya mu ishuri, arahira kuzongera kurya icyo adahawe. Si jye wahera hahera Nyiranda n'umururumba we. Niba hari isomo wakuye muri uyu mugani cyangwa hakaba hari imigani mwifuza ko twazabagezaho, mwaduha ibitekerezo muri comment. Hanyuma muyisangize n'abandi, niba utarakoze subscribe uyikore kugira ngo dukomeze kubana tunubaka umuryango nyarwanda. Murakoze, turabakunda.